Itorero ni iki? Itorero ninde? Itorero n'abantu bake cyangwa umubumbe. Tuzi ko hariho amatorero menshi, hari itorero ry'igihugu, hari itorero ry'intore ry'ababyinnyi. Uradutandukanyiriza hehe n'itorero ry'igihugu? Hani wacu mu Rwanda turarifite urubyiruko, tukagira itorero ry'ababyinnyi. Ese amadini n'amatorero aho hari imini itandukaniro? Nyina nizi ko ndo bari kuvuga amadini gusa batongeye ngo amatorero. Itorero ritandukanye n'idini. Kuko itorero muri definition n'ubugingo. Nuba ngo mu idini nk'idini rya Isilamu, idini rya Judayisime, idini rya Hinduisime, idini rya Buddha, idini rya Zoroastrianisime. Ayo madini uko abisilamu ntihembera ko Yesu ari we mutwe w'idini ryawo, aba Buddha ntawemera ko Yesu ari umutwe w'idini ryawo, aba Judayisime ntawemera ko Yesu ari umutwe w'idini ryawo, noneho aba Zoroastrianisime n'aba Hinduisime ntibemera ko Yesu ari umutwe w'idini ryawo. Aho watwerekaga yuko abantu bose bafite ibyo bitabo, bafite ibindi bintu bashyizeho bidahuje n'iki jambo ry'Imana ivuga, wabisa amadini. Ni gute uhinduye ukaba ugaragaza ko atari amadini ahubwo ari itorero? Ntabwo mpinduye, nuko abenshi biyita itorero ntibakore iby'itorero ahubwo ritegeka. Kwize ku kintu cyitwa itorero n'amatorero, dutandukanyirize amatorero n'itorero. Umubranamu kweho Branamu yavuga ko nta kindi yaba ari gukurikira. None ashaka kwerekana ko Branamu ari umuhuza w'Imana nabo. Bakavuga Yesu mu mubatizo ngo tuzabatiza mu izina rya Yesu, ariko bakavuga ati na Branamu nawe utamwemera ntushobora kubona ubugingo. Iyo utemera Yosef Simifu urumumorumo, ntabwo avuga ngo Kristo niwe mutwe w'itorero ngo bakwemerere. Ayo ni amatorero. Muni ni Adamu wa gatatu waje gusimbura Kristo nka Adamu wa kabiri. Adamu wa mbere ni uwo mu ngo bya Edeni. Uwo muni rero Adamu wa gatatu yise Adamu wa gatatu, avuga ko gucungurwa kubonerwa muri we, ariko akavuga Yesu. Iyo ni amatorero. Hari ikintu nagiye mbona kibuyobe mu bantu bavuga ngo ni abakozi b'Imana. Umuntu akaba yaza akigira ati Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo, undeje akaba ari yaje avuga ati Yesu ni umuzabibu. Noneho bagahita bapfa icyo, bagapfa bakaba bahura ati oya Yesu ni umuzabibu w'ukuri, oya Yesu ni inzira, ati Yesu ni inzira. Kandi noneho igituma bavuga ngo baturika ni idini ni iki? Kuko bashizeho kubabarirwa muri Mariya, kandi bakavuga ko gutsindishirizwa n'amasakaregemendo byemewe, kandi bakavuga ko umuntu wapfuye bashobora kumusabira akagira iyinduka kuri batagihumeka. Ubwo bashize handi mabwiriza Yesu atemera. Abashizeho gaturi ka abashizeho riteriye, abashizeho karivinisime, abashizeho angilikane, abashizeho metodiste, abashizeho batiste, abashizeho adventiste, abashizeho ADPR, abashizeho tour de garde de Sio. Abo bose ni ibihimbano, nibyo mpamvu navuze nti byazanywe n'abantu. Ntabwo ari Kristo wasize amatorero, Kristo yasize itorero. Nizo mpamvu ariyo ngiye kuvuga rimezeri. Ibi turaza kubisorezaho kuko ni ikibazo gikomeye ngewe mfite, kandi si yagiye nyine, hari abantu bishe bafite ikibazo. Kuko ni ibitoro rya Kristo ari rimwe, ariko bikaba byarahindutse amatorero, kandi bose bakavuga ngo ni Kristo niwe mutwe wabo. Aho hari ikibazo gikomeye. Hari ikibazo kuko Kristo ni umutwe w'itorero rimwe. Guhindura bakiyita amazina ni inyungu zindi bashakaga. Ni inyungu zitari iz'ubugingo. Methodiste ntabwo ari ubugingo bwatumye byitwa. Angilikani ntabwo ari iby'ubugingo. ADPR, Adventiste, Batiste, Literie ntabwo ari ubugingo byatumye bashaka ayo mazina. Ahubwo kwari nko kurema amacha kubiri. Navuze ko Yesu yaziruye isabato, mvuga umurongo. Ntabwo rero bakandi. Kandi navuze ko Yesu yategetse abantu gukora ku isabato atari ugukiza. Ndongera wiki. Ubundi umugambi wo kwitwa sepake, umugambi wo kwitwa angilikani, umugambi wo kwitwa batiste ni inzira y'imfashanyo. Hari abantu benshi bazi neza ko itorero ari kuba muhuriye mu rusengero muri benshi, kuba muri babiri cyangwa batatu cyangwa umwe, bakumva ko ritaraba itorero. Icyo urakivuga iki? Oya, Yesu Kristo yaravuze ngo aho babiri bari cyangwa batatu bari, kwizera ni kumwe, umubatizo ni umwe, umwuka ni umwe, umwami ni umwe, Imana ni imwe, kandi niyo dukorera. Kandi Yesu nagaruka mu bwiza bwe ntazaza gushikira angilikane cyangwa ADPR, ubwo azaza gushikira itorero. Ni iki kizakurikiraho nyuma y'ibyo? Ikizakurikiraho ni uko batazemerwa Yesu nagaruka mu bwiza bwe. Kongeye kukwifuriza amahoro y'Imana, shuti mukundwa, muvandimwe ubana natwe kurikira ibiganiro bitambuka kuri Iron TV, ishakiro ry'ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Kugubwa neza kandi
habwa umugisha n'Imana kubwo gufata akanya kawe ugakurikira ubutumwa tugenda tukugezaho butambuka kuri icano. Turasuhuza rero mwebwe mwese mudukurikira muri hano mu gihugu cy'u Rwanda, turasuhuza bari mu bihugu byacu by'abaturanyi, duhereye ku baturanyi bacu b'Abarundi, dusa nkaho duhuje neza ururimi rw'Ikinyarwanda nubwo bituzuye neza, ariko dusa nkaho turi kumwe kandi tubyumvikanaho. Turasuhuza abatize di, turasuhuza abakongomani, abari goma mwese mukurikira Iron TV mujya mudusuhuza turababona, abantu mwese mudukurikira muri mu nkambi ya Kigeme turabasuhuje cyane, hari abagiye batubwira ko mudukurikira, Imana ibahe umugisha. Hanyuma turasuhuza mwese abari mu bihugu bitandukanye bya Afrika, abari Aziya, abari mu Burayi, abari muri Amerika ndetse no muri Oceania, mwese ku migabane igize isi mufate umwanya mugakurikira ubutumwa bwiza buri gutambuka kuri Iron TV, muhabwe umugisha n'Imana, mugubwe neza, mubonere kuko kw'Imana mu butumwa bwiza mwumva. Turashimira buri wese kandi turasaba kugira ngo mudufashe kwamamaza ubwami bw'Imana n'ubundi mwohereza bene data hirya no hino ubutumwa bwiza mubashiringira ku marinki muba mwabonye. Hanyuma turagarutse mu kiganiro cyacu uyu munsi na Pastor Mazibirego, ngira ngo murabizi ko tumaze bizi turimo kwiga ku bintu 10 bigize doctrine cyangwa se inyigisho shingiro dukwiriye kugenderaho kugira ngo tubashe guhagarara tutanyeganyezwa n'imiraba n'imiyaga y'imyigishirize yose ipfuye tugenda tubona, haba mu bantu ku biti byabo ndetse no mu madini amwe namwe atandukanye n'amatorero. Niyo mpamvu turi kwigiza inyigisho kugira ngo buri wese abashe gukomera, amenye uburyo arwana n'uwarwana nawe. Reka twakire Pasteur kugira ngo agusuhuze adufashe gusenga Imana ibane natwe. Ni Pasteur Mpazibirego Pierre, Imana ibahe umugisha kubwo gukurikirana ikiganiro dutanga cya buri munsi kugira ngo dusangize inyigisho bagenzi bacu badukurikira. Murakoze. Pasteur murakomeye? Turakomeye, Imana iracaturinze. Ya, mu biganiro turi gutanga harimo ibibazo byinshi abantu bagenda bandika, turashaka kugira ngo dutegure undi munsi wo kugira ngo dusubize ibibazo by'abantu byose bagiye babaza kuri buri kiganiro, kuko harimo ibibazo byinshi, hari n'abaca inbox bakatwandikira. Rero turizeza abadukurikiye ko tugiye gutegura gutangira kugenda dusubiza bimwe mu bibazo bagiye babaza. Hanyuma mudusengere kugira ngo Imana ibane natwe. Imana Data twese uri mu ijuru turi imbere yawe, tugiye gukomeza kuganira amagambo yawe nkuko bisanzwe, kandi waravuze ngo abana b'abantu ntabwo bazatungwa n'imitsima gusa, ahubwo bazatungwa n'amagambo aturuka mu kanwa k'Uwiteka. Turi imbere yawe nkuko dukomeje kubikora, abatwumva hirya no hino mu bihugu bitandukanye mu mahanga yose bafashwe n'ijambo ryawe kandi bahindurwe naryo, kandi icy'ingenzi wishimira ni uko baje kubisangiza abandi kugira ngo ubutumwa bwiza bwamamare mu mahanga yose, kugira ngo abantu bose bitirirwe izina ry'Uwiteka, mu izina rya Yesu, amena. Uyu munsi turagarutse ku bya 10 bigize doctrine, harya pase nibihe? Icya mbere twavuze ko hari icyigisho cyerekeye ijambo ry'Imana, ibyanditswe byera, nicyo twise bibliology. Icya kabiri rero ni theology, ikiganiro ku Mana. Icya gatatu twacise kristoloji, ikiganiro kuri Yesu Kristo. Icya kane ni ku mwuka wera, twavuze kuri pneumatoloji. Icya gatanu twavuze kuba marayika, aricyo twise angeoloji. Icya gatandatu ni ku muntu bita anthropology. Icya karindwi ni ku cyaha, twise hamaritoloji. Icya munane ni agakiza, duherutse kuganiraho bisobanura ngo soteriology. None icya cyenda tugiye gukomeza ni itorero, bisobanura ngo ekleziyoloji. Icya cumi giheruka ni iminsi y'imperuka, ariyo eskatoloji. Murakoze kudukurikira. Uyu munsi tugiye ku cya kangahe harya noneho? Tugeze ku cya cyenda, itorero ekleziyoloji. Tugeze ku cyitwa itorero. Pase, ndashaka ahantu tuhicara tukavugaho gatoya. Itorero ni iki? Itorero ni indi? Itorero n'abantu bake cyangwa umubumbe mu Kigiriki bivuga ku ijambo ekklesia. Ekklesia bisobanura ngo ek, bisobanura ngo hanze.
nono kaleo bisobanura ngo guhamagara babantu bake bahamagawe agatoranwa mubisi kugira ngo bajire uhande bakorera imana nibo bita itorero. Pase tuzi ko hariho amatorero menshi, hari itorero ry'igihugu, hari itorero ry'intore ry'ababyinnyi. Uradutandukanyiriza hehe n'itorero ry'igihugu? Hano iwacu mu Rwanda turarifite urubyiruko, tukagira itorero ry'ababyinnyi nk'aba babyinnyi bacu intore z'igihugu, hakabaho n'itorero noneho utweretse ry'abantu ngo bahamagawe bakorwa mu isi kugira ngo bakorere Imana. Urabitandukanya ute kugira ngo abantu babyumve neza? Haramu byakozwe n'intumwa karindwi itangire ku murongo wa 37 na 38 havuga ngo Mose niwe waragitorero ry'Abisirayeli mu butayu, bisobanura ngo iyari itorero ritari itorero rya Kristo baryandika n'inyuguti nto. Bandika into yoryonyine, amatorero y'igihugu ro bandika into n'itorero ryo mu butayu, iyari itorero ry'inyuguti nto aba ari assembly. Ariko hari itorero rya Kristo ari ryo mubiri we, ni ryo torero na majiskire i. None pase kugeza uyu munsi tuzi neza ko hariho icyo bita amadini n'amatorero. Ndashaka kugira ngo untandukanyirize iri jambo kuko abantu benshi bakunda kubivuga, njya numva n'ubuyobozi bwacu bugiye ariko bavuga ngo amadini n'amatorero, ndetse n'abayobozi bacu bo mu madini atandukanye nuko bavuga ngo amadini n'amatorero. Ese amadini n'amatorero aho harimo ni itandukaniro? Ngena nizi ko ndabari kuvuga amadini gusa batongiye ngo amatorero. Itorero ritandukanye n'idini. Kuko itorero muri definition n'ubugingo, nuvuga ngo Kristo Yesu niwe mutwe w'itorero. Ariko iyo byinjiye mu madini, na amategeko cyangwa amabwiriza abantu bategura abaha umurongo wo gushaka Imana, nuvuga ngo mu dini nk'idini rya Isilamu, idini rya Judayisime, idini rya Hinduyisime, idini rya Buddha, idini rya Zoroastrianisime, ayo madini adafite Kristo nk'umuhuza w'Imana n'abantu niyo bita madini. Naho itorero niyo Kristo ari umuhuza w'Imana n'abantu, akaba ariwe mutwe w'itorero. Kuko abisilamu ntihembera ko Yesu ariwe mutwe w'idini ryabo, ababuda ntihembera ko Yesu ari umutwe w'idini ryabo, abajidayisime ntihembera ko Yesu ari umutwe w'idini ryabo, noneho abazoroastrianisime n'abahinduyisime ntibemera ko Yesu ari umutwe w'idini ryabo. Ariko itorero Kristo niwe mutwe w'itorero, natwe tukaba umubiri we. None ubwo ushatse kutubwira ko aya madini yose yemera Yesu amatorero? Ubwo nicyo ushaka kuvuga, kuko turi bugaruke aho wagiye ugaragaza idini ryari ryo werekana n'ibyo bintu byari byo. Ushaka kutubwira ngo ayo yose yandi utavuze, kuko uvuze Isilamu, ngira ngo mu Rwanda Isilamu cyane niyo tuzi. Ntabwo uratubwira niba arayandi ahari atemera Yesu. Ubwo andi yose yemera Yesu ntabwo ari amadini, ni amatorero? Andi yose yemera Yesu yose akemera ko Yesu Kristo ari umuhuza w'Imana nabo, kandi bakemera ko Kristo ari umutwe w'itorero nabo bakaba umubiri we, iryo ni itorero rya Kristo, niryo ryitwa itorero. Ubushize wagiye utwigisha utwereka ikibazo kiri muri ayo yose, kugeza ubwo wahise ngo ni amakominote, urangije ugaragaza noneho n'ibibazo bafite birebana na cya gitabo cyitwa kirimo kanuni za kanisa kira kindongozi, aho watwerekaga yuko abantu bose bafite ibyo bitabo bafite ibindi bintu bashyizeho bidahuje n'ikijambo ry'Imana ivuga wabisa amadini. Ni gute uhinduye ukaba ugaragaza ko atari amadini ahubwo ari itorero? Ntabwo mpinduye, nuko abenshi biyita itorero ntibakora iby'itorero ahubwo ritegeka. Bagakora iby'idini ariko bitwa itorero, bakemera Yesu ariko ntibakore ibyo Kristo yemera, nicyo nashaka kuvuga. None ubwo rero wabita amatorero, wabita itorero cyangwa wabita idini? Iyo barangije kwiha amabwiriza bakavuga ko bashobora kugera ku Mana ari uko bakoze ingingo runaka z'amabwiriza bihaye, ntibemere ko baragera ku Mana kuko bizeye Kristo nk'umuhuza w'Imana n'abantu. Icyo gihe bavanga idini n'itorero, bakanga guhakana Yesu ariko bagashiramwo ingingo zakagombye kuba mu dini iyo bashatse amabwiriza iyo guha abantu bakurikiza kugira ngo bashake Imana. Ariko itorero ryo ni ubugingo, Imana niyo yatwihishuriye muri Yesu Kristo,
noneho rero natwe twemera ko turi umubiri wa Kristo nka Kristo n'umutwe w'itorero akawumuhuza wacu n'Imana. Ariko abandi bavuga Yesu Kristo ariko bakongera bakiha amabwiriza y'iruhande y'idini bakayabangikiranya noneho n'itorero. Nubwo twabyita ngo twabyita ko ari itorero ryavanze n'idini se. Icyo gihe bo biyita itorero. Ariko iyo hari amabwiriza bihaye yitwa mahame, icyo gihe babihindura nk'idini noneho. Wowe byahindutse idini. Byahindutse idini. Pastor yango udutandukanyirize kuko iri jambo nigeze kuryumva rivuga aho uvuga ngo ntabwo hariho amatorero ahubwo ari itorero. Dutandukanyirize amatorero twaretse yaba abantu bose ni itorero rya Kristo. Itorero rya Kristo navuze ko ari itorero ry'abizera bemera Kristo nk'umuhuza w'Imana nabo. Noneho rero ibyo ibisabwa byo biri mu byanditswe byeri bya Kristo bagomba kugenderaho nibyo tugiye gutangira turagera turatangirira kuko tugiye kw'igitorero by'ukuri. Noneho rero babandi biha amabwiriza bihaye akubwira ati udakoze ikindi wabo mu Kristo, udakoze ikindi wabo mu Kristo, udakoze ikindi wabo mu Kristo. Nibyo hari imbuto zisabwa n'abakristo abizeye Imana kwizera kubyara imbuto, ariko ntabwo ari imbuto zitegetswe n'abantu. Hari icyo nifuzaga ko dusobanura, ntabwo ndacyumva neza icyo nifuzaga ko dusobanura ni iki. Twize ku kintu cyitwa itorero n'amatorero, nicyo dutangiye kwiga. Dutandukanyirize amatorero n'itorero. Amatorero iyo bavuga ngo amatorero yiyitirira Kristo, ariko afite umuntu yitwa fondatere, umuhimbyi w'iryo torero, bagaragaza ko afite ububasha bwo kubahuza n'Imana. Ngiye kubaha urugero. Umuburanamu kweho buranamu yavuga ko nta kindi yaba ari gukurikira. None ashaka kwerekana ko buranamu ari umuhuza w'Imana nabo. Bakavuga Yesu mu mubatizo ngo tuzabatiza mu izina rya Yesu, ariko bakavuga ati na buranamu nawe utamwemera ntushobora kubona ubugingo. Iryo ni uduto n'amatorerayo. Noneho rero nk'aba Mormo bavuga kutemera Yosefu Smith nk'umuhanuzi umwe, kuko bemera ko ngo hari isezerano rya gatatu, nuba isezerano risha n'irya kera, akaba n'irindi isezerano rya kabiri naryo risha. Iyo utemera Yosefu Smith urumumorumo, ntabwo wavuga ngo Kristo niwe mutwe w'itorero ngo bakwemerere. Ayo ni amatorero. Noneho tuje kuba munisti. Muni ni Adamu wa gatatu waje gusimbura Kristo nka Adamu wa kabiri. Adamu wa mbere ni uwo mu ngo bya Edeni. Uwo muni rero Adamu wa gatatu yise Adamu wa gatatu, avuga ko gucungurwa kubonerwa muri we, ariko akavuga Yesu. Iyo ni amatorero. Turabona ko hariho amatorero menshi ya Gikristo, ariko akagira umuhuza w'Imana n'abantu. Aho niho ushaka kugira ngo tumenye duhereye kuri Kiliziya Gatolika, yego, tukaza kuri Angilikani, tukaza ku yandi matorero yose ya Giprotestani yose. Kuki byiswe byinshi kandi watweretse ku itorero rimwe ari rya Kristo? Ni ukuvuga ngo itorero ni rimwe, ariko imyumvire y'abantu uko bumva Imana kuratandukana. Tuvuge igituma bavuga ngo Gatolika ni idini ni iki? Ni uko bavuga ngo Mariya ni umubyeyi w'Imana ashobora kudusabira nk'abanyabyaha ngo kuri ubu n'igihe tuzapfira none tukababarirwa muri Mariya. Kandi Bibiliya byanditswe byera bitavuga ko muri Mariya tubabarirwa. Muri Bibiliya bavuga ukuvuka kwa Yesu avuka ku mwari Mariya, ariko ntibavuga ko agomba kudusabira ngo twihane noneho Mariya tubabarire. Nizo mpamvu kuko bashize handi mategeko Kristo adatanga. Nizo mpamvu ngo idini Gatolika ntibavuge ngo itorero Gatolika iyo dashaho ya mabwiriza rikamya rikabana Kristo gusa nk'umuhuza w'Imana nabo gusa, bakavuga ko muri Kristo arimo tubabarirwa gusa, kuko bababarirwa no muri Mariya bakababarirwa.
bari kuryita itorero ariko kuko bashizeho kubabarirwa muri Maria kandi bakavuga ko gutsindishirizwa n'amasakramento byemewe kandi bakavuga ko umuntu wapfuye bashobora kumusabira akagira yinduka kuri batagihumeka ubwo bashize handi mabwiriza Yesu atemera ubwo bikaba bihindutse idibi none se pase tufate aya matorero yandi genda hita matorero kuko nubundi niko biyita nari kubiyita kubera iki hagaruka ijambo amatorero watwetse itora rimwe akandi kushaka kumenya iyo baza kugira itoro rimwe ridafite umuntu ngo abafite irye irya Kristo ni rimwe nicyo rushaka kutugusha abatemera irya Kristo nibo bitwa amatorero ariko irya Kristo itandukaniro wadutandukanyiriza idini itoro rya Kristo n'amatorero yanga tubona wumva ngo ni itoro rya kanaka itoro rya kanaka akadima itoro rya kanaka zone tempo rya kanaka ADPR ryatangijwe na kanaka Restoration Church yatangijwe na kanaka ukumva byiswa amatorero kandi bose bavuga ngo ni Kristo niwe mutwe w'itorero uradutandukanyize gute noneho ayo matorero yitirirwa abantu bayatangije ni itoro rya Kristo Yesu Kristo aja mu ijuru ntabwo yasize izina yasize itorero abashizeho gaturika abashizeho riteriye abashizeho karivinisibe abashizeho angirikane abashizeho metodiste abashizeho batiste abashizeho adventiste abashizeho ADPR abashizeho tour de garde de Sion abo bose ni ibihimbano nibyo mpabo navuze nti iyo bibaye bityo bihinduka amashira hamwe ubushize noneho rero bari kukomeza ni ikosa ryabaye bari gukomeza kwitwa itorero batitwa amatorero itorero noneho rikaba rimwe rya Kristo Yesu bakagira ibitekerezo bitandukanye bungurana ariko ntibavuge ngo njyewe ndi ADPR njyewe ndi angirikane njyewe ndi metodiste njyewe ndi katolike njyewe ndi riteriye njyewe ndi batise njyewe ndi anabatise njyewe aho niho byatumye bavuga ngo hari amatorero byazanywe n'abantu ntabwo ari Kristo wasize amatorero Kristo yasize itorero izo mpamvu ariyo ngiye kuvuga rimeze rite aha none turaza gusoza tureba ikibazo kiriho kubera ko haje byahindutse amatorero kandi ari itorero voilà. Ibi turaza kubisorezaho kuko ni ikibazo gikomeye ngiyewe mfite kandi si njyenyine hari abantu benshi bafite ikibazo kuko ni ibitorero rya Kristo ari rimwe ariko bikaba byarahindutse amatorero kandi bose bakavuga ngo ni Kristo niwe mutwe wabo aho hari ikibazo gikomeye hari ikibazo kuko Kristo ni umutwe w'itorero rimwe ntabwo ari umutwe w'amatorero noneho rero abagiye bavuga ngo katolike angirikane anabatiste riteriye kariviniste metodiste adventiste tour de garde Branham abo bose navuze ubushize ko kubera amakoperative abaharanira inyungu ubundi barandika ngo association sabite lucrative ariko mu byukuri amazina yazanwe na association abite lucrative nuba ngo ni imiryango iharanira inyungu izo mpambo bahinduye amazina ngo badasa ngo batajyana inyungu none se uriya pas ikibazo kubera icyubundi yo batita ayo mazina ngo biyita ayo mazina wenda ukajya wenda ukabavuga ngo itorero ryibunaka rya Kristo wenda tuvuge ngo itorero rya Kristo riri mu Rwanda itorero rya Kristo riri mu Burundi rikorera mu Burundi ego itorero rya Kristo rikorana na nibite ngo amazina ya naya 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 sibi byari kuba ari byiza kuko byari kuba byiza cyane itorero rya karere ryo riremewe kuko abakorera Kigali si wakorera icangu nkuko wumva itorero rya Efeso ry'isimuruna ni ryisimuruna bitewe n'ahantu riri gukorera ibyo biremewe ariko ryitwa itorero rimwe rya Kristo itorero rimwe rya Kristo nuko uvuga ngo guhindura bakita amazina ni inyungu zindi bashakaga ni inyungu zitari z'ubugingo metodiste ntabwo ari ubugingo bwatumye byitwa ko angirikane ntabwo ari iby'ubugingo ADPR adventiste batiste riteriye ntabwo ari ubugingo byatumye bashaka ayo mazina ahubwo kwari nko kurema amacakubiri hagati muri iryo torero ahubwo nibyo byazanye amacakubiri bagaragaza ko ari bo bari mukuri ubu niba hari ikintu turi guhora cyo gitukomereye kuri mwebwe kandi ngisha umwe muri igisha
cyane buriya hari abantu nabonye barwana intambara ndee kumera nka jihadi y'abasilamu abadivantiste badivantiste ngo muri kubasenya muvuga ibyo muvuga ibitari byo nk'ikiganiro cy'ubushize wowe watanze cyakindi twigize kuvuga ku badivantiste uvuga ku isabato bagiye bavuga ngo wagaragaza hehe ahantu intumwa zateranaga ku cyumweru icyakabiri ngo kucyubeshya ngo Yesu yaviye isabato kuburyo bahita bagufata nk'umuntu w'umwana utazi nibyo oya natanze umurongo wa bibiliya wahumetswe n'Imana navuze ko Yesu yaziruye isabato mvuga umurongo ntabwo rero kandi navuze ko Yesu yategetse abantu gukora ku isabato atari ugukiza ndahindongera wiki gukora ku isabato iki naravuze ngo Yesu yategetse wari ukize ngo ikorere uburiri wigendere kumukiza ibyo nibyo bavuga ariko kumubwira ngo yikorere ni ikindi aho rero ntibahemera avuga ngo numurimo mwiza Yesu yarakoze kandi yarakoze kumukiza ariko umubwira ngo gende uragaruka kubushikiriza abatisize nyine iyo bibabyo basa ndashaka kutuza kwikingenzi cyari kirangiye ico kwikorera uburiri ndi cyari ngombwa ari no kwirigwa hakabujana isabatisize ariko Yesu we kuko ari we wari waje kuzirura yaraziruye ndashaka kutuza kora ikiganiro cy'isabato 5:17 tuzagikora kiri cyonyine kubera ko Bon, reka mvuge nti nabwo wabemeza kuko ntibishoboka. Ahubwo n'ukugira ngo abantu bo baje bajonjora bumve ukuri kuri muri ibyo bintu. Voilà. Kuko umuntu wamaze gufatwa koko n'umwuka wa rya zina ry'idini nuko wavuze ngo subugingo bashakaga ahubwo bari bafite izindi nyungu bivuye ngo n'ubutumwa bumwe bagiye bavuga nuko babagaberekeza kubirebana n'inyungu zabo. Ubwo rero umuntu babyaje ubwo butumwa ntago apfa kumuvana muwo mwuka wa mwiji. Ikibazo nyine dufite nuko nusobanura ibyanditswe byera asobanura ibishigikira community ahise. Siki se ndi kuvuga nyine kuko ikibazo gihari tuvuge umuntu ntarakizwa. Wowe umubwirije ubutumwa kandi ubutumwa umubwirije bwerekejwe n'umwuka ukurimo w'inyungu zindushaka. Usa nkaho garagaza ko ari wowe uri mu murongo wa nyawo w'ukuri. Uriya muntu rero kuko ari ibyo wa mubyaje mu butumwa bwiza nakura azarwana ya jihad yerekana ko ari idina sengira mu ryo ry'ukuri. Kuko nibyo yavukiyemo kutemerana rero nizo mpambo bitwa amatorero kandi buri wese yita itorero. Urumva rero ni ikibazo. Kutemerana ni ikibazo gikomeye, ni ikibazo gikomeye. Aha, turaza gusoreza ku ngaruka tubona ziriho kubizera bari muri ayo madini ndetse nabamwe nabantu bagiye batangiza ayo madini ingaruka zishobora kuzababaho kubera ko pase nya ibi binago ndabyumva kuna abantu bitwa ngo Yesu niwe mutwe witorero ngo ryabo nabandi ngo ni umutwe witorero ngo ryabo ese Yesu yagabanyijwemo ibice Paulo niwe wabibwiye abakorini iyo badashira mu izina bakava bati turi itorero yes nta kibazo kuko Paulo abibwira abakorini turi itorero rya Kristo rikorera Remera turi itorero rya Kristo rikorera Igoma turi itorero rya Kristo rikorera Kampala ryari kubitorero urumva Paulo niwe wabwiye abakorini bati mbese Kristo yagabanyijwemo Paulo niwe wabwiye abakorino ubwo muri ya macakubiri bari bagize bavuga ngo turaba cyambere bamwe ngo turaba Kefa abandi turaba Apollo abandi turaba Paulo ariko Paulo arabwira ati ese mu izina rya Paulo ni mu mwabatirijwe koko ese Kristo aragabye yagabanyijwemo ibice none urumva rero uwo mwuka ni wo wuzuye hirya no hino bitewe n'inyungu abantu bashinze aya matorero bitewe n'inyungu baharanira bashaka tekereza rero umuntu babyaje ubwo butumwa nawe azakura yumva ko aho hantu ariho hazima byanga byakunda mu minsi ashize yize guhangana n'umuntu arimo kunyandikira ari kuvuga ngo amadini yose nako nk'amatorero yose yarayobye ngo bitewe nuko babatiza mu butatu Imana Data twese n'umwana umwuka wera ngo ubundi tugomba kugendera ku ntumwa ng'intumwa zabatizaga mu izina rya Yesu gusa none twebwe tubatiza ngo mu izina rya Data twese n'umwana umwuka wera mwese mwarayobye mugaruka ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi mita numva ko ari umuburanamu
urumva yaduciriye witeka yaciriye witeka abantu bose babatiza mu butatu ariko yasomye nabi ibyakoze ni nk'umunane kuva ku murongo wa 14 kugeza kuri 21 havuga ko intumwa zigisa Maria zasanze barabatijwe mu izina rya Yesu bidahagije barabaza bese mwarabatijwe arabango twabatijwe mu izina rya Yesu gusa yi nuko ngo barambika biganza batizwa mu mwuka wera biba kugira ngo bizuzure kuko bari bamaze guhamagarwa n'Imana rero Bibiliya ntabwo ivuga ko abantu babatiza mu izina rya Yesu oya aha none utwinjire rero ugiye kudusobanurira itorero torero rya Kristo ko tubonye ko ari hamatorero tushaka kugira ngo urundi usobanurire itorero rya Kristo hari uburyo abantu bumvamo itorero bitewe n'ahantu bavukiye n'amambo bavuga ngo twebwe ngabo kwa kanaka bakumva ni icyubahiro kuko basengera mu itorero ryo kwa kanaka uzwi ukirangirire twebwe turabo mu itorero ryo kwa ryibunaka no kumva ni ikibazo yitwa ngo itorero ryitwa gutya na gutya pasi wowe itorero uryumvute itorero rya Kristo dusobanura itorero ibyakozwe n'intumwa ibice 20 umurongo wa 28 haravuga hati mwirinde ubwanyu na magambo Paulo yavugaga chanditswe na Luka murinde n'umukumbi wose umwuka wera yabashiriyeho kuba abarinzi kugira ngo muragire itorero aveki majisikire itorero ry'Imana iryo yaguze amaraso ye hano rero 13 byakozwe n'intumwa haratubwira hati mu itorero rikorera muri Antiochia ntabwo bavuze ngo muri Sepake ntabwo bavuze ahoze ngo mu itorero rikorera igoma mu itorero ibyakoze ari ntuma 13 aravuga ngo mu itorero ryo muri Antiochia hari ho abahanuzi n'abigisha aribo Barinaba na Simoni bitwaga Nigeru ico dushaka kumenya ngo ni mu itorero rikorera Antiochia ngo bavuga ngo mu itorero rikorera igoma mu itorero rikorera Kigali turabyemera ariko Sepake nizindi nyungu bifuzaga zitari ubugingo ku itoro ryari rihagije kugira ngo ritange ubugingo kandi Yesu yari size ryuzuye ubugingo rero nico cari ingenzi abantu bari babatijwe mu mwuka wera bafite ubugingo ico gushiraho ngo Sepake ico gushiraho ngo Angilikane cazanywe n'indi mu buryo gukora umushinga ufasha bamwe ariko nto cazanywe n'impuhezo kugira ngo abanyabyaha bakizwe babone ubugingo buhoraho no kuvuga ngo ni inyungu bari bishakiye abashize hamazina ni ikindi bari bashaka kugeraho ntabwo zari impuhe z'abanyabyaha ngo bahinduke bazabone ubugingo ahubwo ni nko kuvuga ngo uwadufasha twabyatugeraho bite binyuriye tugomba none kwiyandikisha tukamenywa inzira ikaboneka yo kwakiriraho inkunga n'imfashanyo ubundi umugambi wo kwitwa Sepake umugambi wo kwitwa Angilikani umugambi wo kwitwa Batiste ni inzira y'imfashanyo ariko ntabwo ari inzira y'ubugingo kuko n'uwitwa itorero yakizwa atiswe Batiste turagira ngo urutandukanyirize itorero mu bwinshi ni torero ku muntu umwe cyangwa babiri cyangwa batatu uyitoro ni rimwe twebwe abera turi ingingo z'umubiri wa Kristo Kristo ni umutwe w'itorero abera bose bakaba ingingo z'umubiri za ngingo zafatanya akabaro zitwa itorero rimwe noneho buri wese akaba urugingo rw'itorero akaba urugingo rwa mugenzi we noneho kuko hari inshingano turavugaho zo tugiye gukora ukuboko kugakora inshingano yako ukuguru kugakora iyako ugutwi kugakora iyako ujisho rigakora iryako ariko ziri ku mubiri umwe ariyo torero hari abantu benshi bazi neza ko itorero ari ukuba muhuriye mu rusengero muri benshi kuba muri babiri cyangwa batatu cyangwa umwe bakumva ko ritaraba itorero icyo urakivuga iki oya Yesu Kristo yaravuze ngo aho babiri bari cyangwa batatu bari bahuje umutima nzaba ndi kumwe nawe itoro ritangira kuri babiri nizo mpamvu kigicucu cy'ukuri kwari kugiye kuzahishurwa ryabanje guhanurwa mu ngo bya Edeni havuga itorero mu buryo buhishwe kiriya gitambo cyo kuba gitungo kugira ngo Imana ibone umwambaro wa Adamu na Eva buriya cyari igitambo cy'itorero ryari rigizwe na Adamu
na Eva Kristo ari umutambyi waryo akiri mu nzira ya Melikisedeki. Noneho rero ryatoro riza kugaragara ku nkuge ya Noa ryari itorero, riza kugaragara ku muhamagaro wa Aburahamu ryari itorero, nibwo rije gusohora ku Bisirayeli mu butayu ryari itorero rya Mose, nkuko ijambo ry'Imana ritubwira mu byakozwe n'intumwa hano karindwi umurongo wa 38:7. Haravuga ngo Mose uwo niwe wabwiye Abisirayeli ati Imana izabahagurukiriza umuhanuzi uvuye muri bene wanyu umeze nkanje. Kandi Mose niwe wari mu itorero ryo mu butayu hamwe na marayika wavuganiye nawe ku musozi wa Sinayi. Nuvuga ngo cyari igicucu cy'itorero cy'ukuri kwari kugiye kuzahishurwa ryo torero dufite uyu munsi wa none. Ariko ryari iteraniro nizo mpamva n'itorero mu byakozwe n'intumwa banditse na minisikuri. Ariko mu byakozwe n'intumwa ibice hariya 13:20 banditse na majisikuri, kuko ari ryo Kristo yitangiye akabambwa. Ni kuvuga ngo kugeza gakanya ikintu ne cyane nifuzaga ko abantu bamenya, nuko abantu benshi uzasanga ari abantu badakunda gusenga batari kumwe n'abantu benshi. Cyo ni cyambere. Cya kabiri, hari abandi badakunda gusoma Bibiliya ngo ayisoma ruko yateranye mu rusengero rurimo abantu benshi ngo bari gucuranga abona abantu benshi kumva ngo yasomye nibwo bimuryohera. Hakaba abandi utakumvisha yuko ashobora gufata umwanya ngasenge wenyine ku giti cye, aho yamara isaha asenga cyangwa wenda mu buzima bwe agasenga wenyine akumva ntibishoboka, ku buryo yumva ko itorero rya Kristo mu mbaraga zaryo ari ukuba muri kumwe muri abantu benshi. Aba bantu burababwira iki? Niko bigishijwe ku itorero. Ndavuga ingingo ya mbere, itorero ni iki? Ingingo ya kabiri, amazina yahawe abayoboke b'itorero. Ingingo ya gatatu, amazina yitirirwa itorero. Ingingo ya kane, ndavuga ku mirimo ikorwa mu itorero. Ingingo ya gatanu, ndavuga ku buzima bw'abya nyitorero. Ingingo ya gatandatu, ndavuga ku mihango y'itorero. Ingingo ya karindwi, ndavuga ku mutungo w'itorero, economy. Ndavuga umutungo kamere, mvuge no ku cacumi amaturu. Niko nateguye kugira ngo mbwire abantu itorero by'ukuri. Duhere ku cyambere. Itorero ni umubumbe w'abantu bake batoranijwe mu mahanga yose kugira ngo baje ruhande gukorera Imana. Noneho rya toro niyo bita itoro rya Kristo Yesu. Yarahamagaye, aba yahamagaye irabatoranya, imaze kubatoranya ibagira umukumbi wayo, ibakura noneho mu banyabyaha kugira ngo witirirwe izina rye, bakore noneho bavuye mu banyabyaha baje hanze yabo kugira ngo bakore umurimo w'Imana no kuba ku bwami bwa Kristo. Itorero rero nuwo mubumbe w'abantu bake bahamagaye kuva mu bisi kugira ngo baje iruhande bakorere Imana buba ku bwami bwayo. Ingingo ya kabiri rero turaganira ku mazina yahawe abayoboke b'itorero. Abayoboke b'itorero babita abakristo. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 11:26, abayoboke b'itorero babita abakristo. Noneho Abafilipi igice cya 2:14 babita abavandimwe cyangwa bene se. Ndi ku ngingo ya kabiri, amazina y'itorero. Amazina y'abayoboke b'itorero irya mbere ni abakristo. Byanditswe mu byakoze n'intumwa ibice 11:26. Muri Abafilipi igice cya 2:14 n'Abakolosayi 4:15 babita abavandimwe, ariko muri Bibiliya bakoresheje ngo ni bene se. Abene se. Noneho rero hariya mu byakoze n'intumwa ibice 9:1-2 bavuga ko arabi nzira y'Imana. Arabi nzira y'Imana, abagana inzira y'Imana.
urebye noneho hariya muri Petero ya mbere gice cy'ambere umurongo wa 13 kugeza kwa 16 babitabera. Noneho rero hariya mu Bagalati gice cya 6 umurongo wa 10 babitabizera. Usonye Petero ya mbere 2:9 babita batangi b'ubwami, bakongera bakabita ngo ni ishanga ryera. Ubwo rubango aya ni amazina atandukanye y'abantu bagiye bahitamo bati twe turi abakristo, twe turi abizera, twe turi bahamya. Itangiriro igice cya byakoze no mu gice cya 8 havuga ko turi abahamya. Abahamya rero bakavuga ko ari abahamya ariko ko atari abakristo. N'abadivantisi baba ko ari abizera ariko bakemera kuba abakristo mu buryo buhishwe. Gute bavuga ko turi abizera nk'uko Abagalatiya havuga ibice 6:10. Mugirire neza abantu bose ngo ariko cyane cyane ab'inzu y'abizera, bakavuga bati twe turi abizera. Abapantekote baravuga bati turi abakristo nk'uko ijambo ry'Imana rivuga ngo muri Antiyokiya niho habaye bwa mbere abagana Yesu ko babita abakristo. Kubera iki abadivantisi bita bizera ariko abagatulika bakita bera yangane gatoyi hanyuma kwitwa abakristo bakaba babyemera mu buryo buhisha? Nuko iyo barebye aho bateraniye baravuga ngo ngahari ya habizera bari ntabwo bakunda kuvuga ngo ngahari abakristo. Abapantekote bateranira baravuga ngo hari aho abakristo bari. Abagatulika bateraniye baravuga ngo ngahari ya habera bari. Bitwa bera. Abatemwe de Jehova ho bari bangunga bariya abahabya. Kubera iki abahamya bo batemera ko ari abakristo? Nizo mpamvu uwitwa Charles Letaze Rusere uwo atangije ako gace cyangwa iryo shami yavuze ko nta torero rishobora kwemerwa ritarimo Charles Letaze Rusere. None uko kugira undi muhuza w'Imana n'abantu bigatuma badashaka ko Kristo agaragara wese ariko ntibavuge ko bamwanga ariko bakabivuga ariko ntibabe. Nizo mpamvu ivuze ngo mwaba Kristo mwe muri kugana aba Yehova ntibitaba. Wabaza uti kuki mutemeye ko murabwira ati twe turi abahamya? Ntabwo mwemera Kristo singo tuzabisira mu butaha. Vatari kibazo. Ni kibazo gikomeye. Aba batisase. Aba batiste bitwa abizera. Nukuvuga ngo kuko ubukristo bwabo ku mwana w'Imana babirebera ku mubatizo w'amazi nizo mpamvu haje ngo batiste. Hariho naba anabatiste akaba naba batiste. Anabatiste bwo kubera iki bise ngo anabatiste? Anabatiste nabavuga ko umuntu yabatijwe ataragera ku myaka yo kwatura agomba kongera kubatizwa. Bavutse cya gihe Lutera amaze kuva mu Gatulika kandi abantu bari barabatijwe benshi ari impinja. Nuko aravuga ati wa wundi wabatijwe atabasha kwihana, atabasha kumenya, ataramenya icyaha yongera abatizwe. Iyo grupe rero abaporoso bose ntibayishigikira. None uravuga ngo abayishigikiye ntabwo ari ababatise, ubwo naba anabatiste. None se abatise bemeye kubatiza n'abana bato? Abatise ntibemera kubatiza n'abana bato ariko hari ingingo batagiye bahuriraho. Okay. Bamwe bagiye bagira ingingo hakaba izo bahuriyeho n'izo badahuriyeho. Ariko ababatise bose bemera ko umuntu wabatijwe ari umwana yongera kubatizwa. None kupashe ko numva utwo tuzina twose bagenda badukura muri Bibiliya kubera iki kandi badahuza byose? Nizo mpamvu Pawulo avuze mbese Kristo aragabanije ni ibice agabwamo ibice. Ndashaka kugira iyo muvuga ngo twe turabera, twe turaba Kristo, twe turaba hamya, twe turabizera, twe turaba inzira ya Yesu, twebe turi ubwoko bw'Imana, twebe turi ishanga ryera, twe turi umukumbi wa Kristo. Ibyo byose biri muri umugeni wa Kristo. Yego, nawe arimo. None se faze aha rero niho hantu hari ikibazo gikomeye cyane abantu bakwirinde kwiga bakamenya. Iki kintu imbere y'Imana kimeze giti? Ikindi ese aha si ho nanone kandi hari ubuyobe bukomeye
ko abantu bagira umurongo umwe muri birabemera ariko undi muntu yazana undi murongo bakawakana basanga barurwanya kataro kuri kandi yose ari mirongo muri bibiri none sitoro nani rya mbere bivuga mu Wakorinto ba mbere twanavuze Petro yarabwirizaga na Barinaba akabwiriza na Apolo akabwiriza na Paulo akabwiriza na Yesu Kristo yarabwirije bamwe bakavuga bati twe turaba aba Paulo abandi bati turaba aba Kefa Petero abandi bati turaba aba Apolo abandi tuti aba Barinaba abandi twe turaba ba Kristo Paulo asanga rero bari muri zo mpaka avati no twese turaba ba Kristo nta wa Paulo uriho nta wa Apolo uriho nta wa Kefa uriho kuko ntawe twigeze tubatiza mu izina rya Apolo nta no twigeze tubatiza mu izina rya Paulo nta no twigeze tubatiza mu izina rya Kefa twese twabatizwe mu izina rimwe rya Kristo muvuge ngo twese turaba Kristo aha tugaruke kuri iri jambo nari nkubajije jambo rikomeye kugeza gakanya abantu benshi bakunda gupingana bitewe no kuba batumvikana ku mirongo yo muri bibiliya bamwe biyise abageni ba Kristo kandi iryo ni jambo muri bibiliya abandi biyise abahamya kandi iryo muri bibiliya abandi nabize abandi nabizere abandi naba Kristo ni muri abandi nabavandimwe rirahe kubera iki badahuza ko yose ari amagambo yo muri bibiliya ngo bavuge ati aya magambo yose ari muri bibiliya ahubwo twese duhurize hamwe okay tunayemere yose eh akuri ko nashakaga mbumu Kristo mbumu hanya mbumu izera aho rero ni ushaka kutugaruka kuko ari na bimwe mu bintu bituma nanone abantu batemerana mu ijambo ry'Imana nkabanazana ijambo rivuga ariko waruzi ko bibiri ivuga abahamya ati oya nje nemera umugeni nemera umugeni by'abahamya nge simbyemera warayobye nanye ntivone nawe warayobye abandi bati turubwoko bw'Imana paso urumva tari kibazo ayo magambo yose kari muri bibiliya tukaba ari meza yemera yose kandi akaba ari meza ndagira ngo udutandukanyirize ubuyobe buri muri uko gutandukanya amagambo kuba iri jambo ryo muri bibiliya wuvuze nanjye nkaba ndivuze utaryemeranyaho kandi twese tuyemera kari muri bibiliya yego ubuyobe urimo icya kabiri utwereke inyungu zo kuba ayo magambo yose nayemera nk'ukuri nagize aho mbogamira ku ijambo nafashe mu mutwe ryonyine nakubwiye ko umuhamya atemera ko ari umukristo nicyo ndi kukubwira ni satani wabizanye ngo azana amacakubiri mu itorero rya Kristo ndetse rizabure n'ubugingo aha urumva icyo kibazo none se niba mvuze ngo ndi umwizera kuki utanyemera nanje navuga ngo ndi umuhamya ukanyemera nundi yavuga ati ndi umwera ukemera navuga nti ndi mu bwoko bw'Imana mu kwari byo ko nta kinyoma kirimo kuki umuntu avuga ati wasengiye muri metodiste yewewe ni ikibazo wehe uri umudivantiste none uja gusengera muri HTPL wavuye mu bizera uja mu bakristo undati wavuye mu bahamya uja mu bakristo kuki batakwishima batubwo wasengiye mu bera ukaba wasengiye mu bahamya ukaba wasengiye mu bwoko bw'Imana ukaba wasengiye mu bizera ni byiza iyo ni doctrine iyo ni byiza ni doctrine kuko hari ikintu nagiye mbona kibuyobe mu bantu bavuga ngo ni abakozi b'Imana umuntu akaba yaza akigisha ati Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo undeje akaba ari yaje avuga ati Yesu ni umuzabibu noneho bagahita bapfa icyo bagapfa bakaba bahura ati oya Yesu ni umuzabibu ukuri oya Yesu ni inzira ati Yesu ni inzira kandi noneho mwese ayo magambo ari muri bibiliya kandi Yesu ni ubugingo ni inzira ni umuzabibu kubera icyo ayo magambo ngewe ntaye ni umungeri mwiza ariko uzi ko hari itorero ryitwa umungeri mwiza kubera iki ndabizi rahari urarizi rivuga ko ritemera ko ndiryemera ko metodisi ari itorero bati itorero rikwiye kwitwa umungeri mwiza none nkavuga ni kubera iki ayo magambo yose cyangwa ayo mazina yose ntayemera kuvuga ni yose ndayemera ni ukuri ni ijambo ry'Imana nawe wemera yo nkubwiye niba ko kari muri bibiliya tuvuge twese turi umwe umushumba mwiza umugeri mwiza umwizera umwera ubwoko bw'Imana byose ni ijambo ry'Imana kuki mu bipfa si kibazo ati nagiraga ngusengera mu badivantage toya twebwe turi umungeri mwiza tubara nabizera nibara nabizera
ariko bega ikibazo kiriho bega umwanzi w'umugome satani ni mubi basi uziko abantu benshi bazarimba kabaza icyo kintu Pawulo abwira none se niba urwana kubera bakwatsa izina ry'ubuhabya baguhaye iry'ubukristo karwana bakwita iry'uwera uri umukristo karwana urumva atari ukurimbuka gutebutse ahubwo kwagendereye itorero Pawulo niwe wabwiye abakuri no hariya ari gusoza Yesu abwiye ngo noneho mumaze kubonekwaho icyaha none burumbi urumva abitwa ngo nitorero badafite icyaha gikomeye kibarimo abo ntacho bari bakwiriye gupfa ahubwo kubona umuntu ateranira mubera uri umukristo bakaguhagarika cyangwa bakagushakira ibihano kandi uwera ari we wavuga uti hari ubwoko bw'Imana ritoro ryitwa peuple de Dieu rirahari wa muti niyo umuntu ateranira bati byararangiye baraguye uri muri peuple de Dieu wasi mugaturika iyi abera iyi byararangiye kwagiye kuka naka kabiri waruriho ndi kuka kabiri itorero na amazina navugaga navuze ngo abayoboke bitorero bitwa abakristo nibyo bitwa bera nibyo bitwa bizera nibyo bitwa uboko bw'Imana nibyo bitwa batambyi b'ubwami nibyo bitwa ishanga ryera nibyo bitwa inzira ya Yesu nibyo nta kibazo gihari n'umugeni wa Kristo nyine nibyo ariko sinzi impamvu nyine babipfa ariko nashaka kubabwira ngo ayo mazina yose ni abahamya yego ni ukuri turi abahamya turabizera turabera turi ubwoko bw'Imana turi ishanga ryera turaba inzira ya Yesu nta kibazo gihe ahubwo icyo navuga kuri two tuntu yaba nageraga ku muntu akambwira rimwe muri ayo mazina ntagahise mbona iyo uri mugenzi wanjye ni ukuri kuko turi umwe uziko burya No wonder bagatagura uri mu bwoko bw'Imana yeye yeye ntabwo narimbi zinagira ngo uruwacu noze paze ko tubonye ayo mazina kandi noneho yarayo muri Bibiliya twabonye na yandi noneho biyise ibyo ni ibiki ayo biyise yo navuze ko zari inyungu bashakaga yo ntarayi inyungu nayo ubujije hari amazina y'ubujije akaba nayo inyungu nuko ngo amazina atandukanye abantu yo muri Bibiliya bwo nubujije nubujije ariko ari ayo biyise yo atarayi muri Bibiliya yo ni inyungu Urumva rero satari ni umugome rwose ni mubi none ubwo ukambwira ngo urabona bizagenda gute ariko hari umuntu uri muri ADPR akemera kubamo ariko adafishije urufatiro kuri ADPR adashize ni urufatiro ku izina rimwe muri ayo muri bibiri bamubwira bati uri umukristo uti nta ndiwe pe uruwera se ati ndiwe urumungeri urumungeri mwiza ati ndimo kuko umungeri mwiza ni Yesu Uru mwizera siti ndiwe urubwoko bw'Imana siti uru muhamya siti ndiwe hari uwemera ibyo none se pase uyu nguyu ubyemera byose uko aya mazina ari muri bibiri yego nuri yavuga ati ngiye ni kamwe njonjoye umuntu uhagaze mu gakiza neza uhagaze neza n'ubyemera byose kuko ni uwemera ijambo ry'Imana muri ntuza integralite yaryo byose yes none ubwo uriya yarayobyiriye urufashe kamwe akereye kwigishije bukomeye cyane akereye kwigishwa ikibazo ntaga byemera ntabwo abyemera kuko yayobejwe cyangwa wenda harubishigikira kuko aribyo yaherewe inkunga iryo zina ariko ari mu buyobe niba umuntu yakwemera ko ari umukristo ntiyemere ko ari umuhamya Yaba ari mu buyobe ndacyemera ko ari umuhamya atakwemera ko ari umukristo nawe yaba ari mu buyobe ayo ni amazina rero yahawe abayoboke bitorero nuko rwose yose ni amazina ari muri bibiri ni meza noneho rero ingingo ya gatatu turaganira amazina y'itorero ubwaryo amazina y'itorero ubwabyo so bya Efeso igice cya 4 murongo wa 12 itorero ryitwa ryita umubiri wa Kristo Petero ya mbere igice cya 2 murongo wa 5 bitoro baryita inzu y'umwuka Abakorinto ba mbere 3 murongo wa 16 urusengero rw'Imana inzu y'Imana noneho rero Abakorinto ba mbere 3:9 umurima w'Imana
ayo mazina na amazina yitiriwe itorero uvuze uti hari Remera hari umurima w'Imana ubwo nduba ngo naho barahasengera hari ya se ni inzu y'Imana barahasengera hari ya se no umubiri wa Kristo barahasengera ayo mazina akaba yemewe kuyita itorero kandi ubwo uri kuvuga mu bwinshi ariko numwe birahagije byitwa nawe uri umubiri wa umwe wa Kristo nditorero nitorero ndumukristo ndumuhamye ubwo ndurugingo rw'umubiri wa Kristo Yesu Kristo ni umutwenje nka bugutwe impamvu iryo zina ryitwa nanjye ndagitwa ndumuhamya aba ni abavandimwe biremewe pe ubwo no kuvuga ngo rikwerekana ibyo abantu bapfa kandi batagakwiye batari bakwiriye kubipfa biturutse mu bujije akeneye kwigishwa ingingo ya kane ya gatatu iyo ni ya gatatu amazina y'itorero tuze kwitorero ryitwa umurima w'Imana kambere wavuze ngo iki navuze definition itorero ni iki aka kabiri mvuga amazina y'abayoboke turangije iyo gatatu tugeze no ku mazina y'itorero nyakuri niyo twari turi kuvugaho mvuga kwitorero ari umurima w'Imana mvuga kwitorero ari inzu y'Imana mvuga kwitorero ari inzu y'umwuka mvuga kwitorero ari umubiri wa Kristo nibyo nayindi kuvuga none haya abayoboke nayahe aya mayoboke navuze ngo babita abakristo babita ego bibiliya yo ibita abakristo ikongera ikabita abahamya ikongera ikabita abavandimwe ayitorero itorero bakavuga ngo ni inzu ya Kristo ni inzu y'Imana ni umurima w'Imana ni umubiri wa Kristo hari amazina y'abayoboke n'amazina y'itorero none yes ako kantu karumvikanye neza twagiye kukakane rero none twagiye kukakane turavuga ubuzima bw'itorero ubuzima bw'itorero ese abakiri abantu bitwa abakristo cyangwa bitwa abahamya cyangwa bitwa abera nk'uko tubivuga babana bati bana naho ngaho aba byakoze n'intumwa kabiri 40 kugeza kuri 43 havuga ubuzima bw'abakristo ko bakwiriye kubaho abizera bitwa abakristo bakitwa n'abizera bakwiriye kubaho bati bakwiriye gusenga bakwiriye gusangira ijambo ry'Imana bakwiriye gusangira ibyo kurya imitungo ntihagire umuntu uburara undi yarariye kandi ari umubiri umwe kuko urutoke rushonje umubiri wagubwa nabi kandi iyo umuntu umwe ashonje ni nk'urutoke rurwaye umubiri rero urwaye ugutwi ugubwa nabi nizo mpamvu amaguru n'amaboko n'amaso bitari kwemera ko izuru ribabara iyo abantu barya abandi bakaburara ni nk'uko ukuguru n'ukuboko n'ijisho n'ugutwi byakwishimira ku izuru ribabara kandi izuru ribabaye biafekta ya myanya yindi sigaye y'umubiri ndyo toro ry'ukuri nuko umukristo yagira akaga akakaba ka bose yakena bose bakakena bakaba bakenye yakira bose bakabakize nono yakena bakarwanya bwa bukene bose yakira bagasangira bwa bukire bose kuko gutwi yo kumeze neza ijisho ritameze neza mu byukuri na kwa gutwi ntaho kunezerwa waruzi ko ushobora kurwara ijisho ntusinzire kandi udasinziye ntabwo urwara ijisho gusa urwara n'umutwe kandi umutwe wawe nawe ni urugingo rw'umubiri wa Kristo none za ngingo iyo zitababaranye abari ikibazo hagati ya za ngingo ubwazo none se igitsina cya fa ukishima ahubwo bishoboka iyo umusore yarongwa akabikiremba arishima ubusumbu ahubwo n'umubabaro ukomeye ashobora kuvuga ntibibaho n'ukuvuga ngo ntabwo ari igitsina cyabaye ikiremba gusa n'uko kubwo kwabaye ikiremba n'ijisho naryo ryabaye ikiremba n'uko twabaye ikiremba ari igitsina gusa yaziganira akagubwa neza ariko kuko ari umubiri wose ubafekte iyo urugingo rumwe rwarwaye nizo mpamvu ingingo zose zari kwiye kwishimira ko zose ziba nzima haba hari ururwaye zazi ingingo zikarufa zikaruvuza niko n'umukristo mu itorero amera iyo yabo bya yakira inyigisho z'ibinyoma byari bikwiriye kubabaza abakristo bose
yaba yaburaye bikabaza abakristo bose, yaba yabuze icyo kwambara bikabaza abakristo bose, yaba yabuze icyo kunya bikabaza abakristo bose. Ubwo ni ubuzima bw'itorero, ubuzima bw'itorero. Yaba ataje gusenga bakamushaka, yaba adaheruka guterana bakamushaka, yaba adahari bakabura amahoro. Kuko kadigo ni indwara ifata urutoki, ntabwo usinzira, kandi udasinziye bibaza umutwe bikayafekta n'umutima, kandi ari akagingo kamwe karwaye. Umubiri wose rero ari kwe kurwanya kanigo y'urutoki. Umukristo asiye mukashaka impamvu, umukristo ataza mu masengesho mukarishaka impamvu. Muvuge ngo twasenze turi benshi nta kibazo. Abari umubiri warwaye urutoke, ntabwo umubiri warwara urutoke ngo ubiyoberwe. Itorero ry'ukuri, ntabwo umubiri warwara urutoke ngo ubiyoberwe, nta mubiri warwara ijisho ngo ubiyoberwe, nta mubiri warwara ugutwi ngo ubiyoberwe. Kuki umukristo amara ameza atatu adaterana ntibabimenye? Kuki umukristo aja mu bitaro abandi bakristo ntibabimenye, bakumva inkuru gusa ku radio ko yashinguye umuntu cyangwa yapfuye? Nukuvuga ngo twujuje noneho itorero ry'ukuri. Basi tugiye kugaruka tureba neza imibereho y'itorero muri Kristo Yesu. Yego. Buzima bw'itorero. Kuko ahantu turi na ahantu numvise yakomeye cyane. Akomeye cyane. Kandi hagize itorero koko. Iri. Kuburyo nicyo kigaragaza ko ari itorero. Kuko nyine urugingo rwose rwaba bayizina ingingo zibabarana narwo. Mbere yuko dukomereza, ndashaka ko tuzasubukura ikindi kiganiro, kuko tugeze ahantu numva uri kuvuga nkumva nanarira. Turebe itorero uko rikwiye kubaho n'ukuntu ibintu byapfuye byangitse, buri wese ari nyamwigendaho mu buzima bw'umubiri. Urumva ngo amaboko yatandukanye n'amaguru kera, byararangiye. Amaboko yavuye ku mubiri, ugutwi kwaragiye, izuru ntirikibaho. Ntabwo bikiri ku mubiri umwe wa Kristo, ntabwo wakwiyumangajya. Nakubwiye ko nivunja udasinzira kandi riri mu nono. Niyo mpamvu nta mwuka wera. Ntabwo dushobora guhabwa umwuka wera bikimeze gutya. Ntabwo byashoboka. Impamvu abantu bakutuza bakajya muri ya misozi gushakira y'Imana umwuka wera bakaba barawubuze. Narahebye. Ahubwo bagatura indi myuka ngo ni umwuka wera. Ezoterisme, babyita esoterisme uwo mwuka. Muvema esoterike ni uwana amacurabwenge bakurayo. Mu gusoza, wenda ngira icyo nkubaza, ubona ari izihe ngaruka zabayeho ziriho uyu munsi igihe abantu bagendaga bitandukanya bakubaka utundi tuntu bakaduha amazina yatwo? Ingaruka zikomeye zikomeye nuko ikintu cyitwa karindwi cy'Imana kataboneka muri iryo torero. Karindwi cy'Imana kagizwe no gukundana no kwemerana. Gukundana, kwemerana, kwakirana, gukomezanya, kwigishanya, guhugurana, guhumurizanya, iyo ni byita karindwi cy'Imana. Iyo abantu rero barangije kwitandukanya, ntibabona uko ntibaba bagikundanye. Icyo ni icya mbere. Ntibaba bagikomejanye kuko batemerana, ntibaba bacakirana. Ntibaba bagihugurana. Ntibaba bacigishanya. Ntibaba bacemerana. Kibaba gihumurizanya babyita karindwi cy'Imana. Basi utwo tumwe dusubire utwo tugize karindwi cy'Imana. Eh, karindwi cy'Imana. Ngo nutuhe akambere gukundana. Akakabiri Yohana 13 umurongo wa 34. Akakabiri gukomezanya Abaroma 15 umurongo wa 7. Gatatu kwigishanya Abakolosayi 3:16. Kane kwakirana Abagalatia 6 murongo wa 2. 5 kwemerana Abaroma 14 murongo wa 19. 6 guhumurizanya Abatesalonike 5:11. 7 noneho guhugurana Abaheburayo 3:13. Umushatsi kutubwira ngo kuba aba bantu bagiye bashinga andi macaci yabo bakayita amazina, ibi bintu birindwi ntabwo bishobora kubabamo. Ntabwo bishoboka. Kandi bigize karindwi cy'Imana. Niko karindwi cy'Imana. Wa mwuzuro. Wa mwuzuro. Ubwo kuvuga ngo abo bose nta mwuzuro w'Imana uhari. Nta mwuzuro iyo hatari gukundana, kwemerana, kwakirana, gukomezanya, kwigishanya, guhugurana, guhumurizanya.
ntabwo riba ryuzuye. Ubwo se faze tubonye ko uyu mwuzuro w'Imana udahari, ni ikigi kizakurikiraho nyuma y'ibyo? Ikizakurikiraho nuko batazemerwa Yesu nagaruka mu bwiza bwe. Ku ijambo ry'Imana ravuga ngo umuntu wese urushanwa yirinda buri byose. Ngo hari abandi bagenzereza batyo kugira ngo bahabwe ikamba ryangirika. Hari abantu bakora abazi ko bazarimbuka ariko bakarinda ubusugire bw'izina ry'itorero n'inyungu, ariko babiyize. Narizo mapara avuze ngo umuntu wese urushanwa yirinda muri byose. Abandi bagenzereza batyo kugira ngo bahabwe ikamba ryangire. Ngo ariko twe tugenzereza dutyo kugira ngo duhabwe iritangirika. Urukumva ko badatekereza kimwe. Noneho bo turakurikira ntabwo dusa n'abatazaho baje. Dukubitana ibipfunsi ngo ntabwo dusa n'abahusha. Tubabaza imibiri yacu tuyikoresha uburetwa kugira ngo ejo tutazabwiriza benshi, natwe ku iherezo ry'ibihe tukazaboneka ko tutemewe. Barabwiriza bakabona abayoboke, ariko ku iherezo ry'ibihe hakazaboneka ko batemewe. Ya urakoze cyane pastor, urakoze cyane. Ndumva wasa nkaho ubwira abantu icyo bakwiye gukora, akanyuma wababwira abo bakora iki? Icyo nagira inama bene data badukurikira ku kiganiro cyacu cy'itorero, nuko mwatahiriza umugozi umwe, kuko kwizera kube kumwe, umubatizo numwe, umwuka numwe, umwami numwe, Imana nimwe. Nuko abantu bamenya ko bose ari umubiri wa Kristo kandi akaba ari umubiri umwe. None buri wese akitwa urugingo rwa mugenzi we. Ntihagire umugaturika wanga umudive, ntihagire umudive wanga umadepere, ntihagire umadepere wanga umwangirikane, ntihagire umwangirikane wanga umubatiste. Bose bagatahiriza uwo mugozi umwe, kuko kwizera ni kumwe, umubatizo numwe, umwuka numwe, umwami numwe, Imana nimwe, kandi niyo dukorera. Kandi Yesu nagaruka mu bwiza bwe ntazaza gushikira angirikane cyangwa adepere, ubwo azaza gushikira itorero ariwo mugeni wa Kristo Yesu, ya mitima yabera iboneka hose ariko imunezeza tutazi rikaba rihishwe. Ntabwo Yesu azajyana itorero ry'akarere, Yesu ntazajyana ikominote, ahubwo azajyana imitima yabera yose yamukoreye, yamushimishije, ntiyazaza gushikira nk'umugeni we. Niyo nama nabagira, mwe kwangana, mwe kubipfa, mwe guhigana, ahubwo mutahirize umugozi umwe nk'ingingo z'umubiri umwe. Dusengere. Ni pasere Mpazi Birego Pierre, murakoze. Dusenge Imana. Data wa twese uri mu ijuru, mu izina rya Yesu tumaze kumva amagambo atuganiriza kumenya itorero. Itorero ni umukumbi w'abera batoranijwe mu magana menshi y'abanyabyaha kugira ngo bakore umurimo w'Imana, buba ku bwami bw'Imana. Ndagushimiye mwami ko wemeye ko twese turi ingingo z'umubiri wa Kristo Yesu, kandi buri wese akaba urugingo rwa mugenzi we. Ndasabira abera batwumva uyu munsi wa none kugira ngo buri wese abyemere. Niba uri ukuboko wemere kugira icyo upfana n'ukuguru, niba uri ugutwi wemere kugira icyo upfana n'izuru, kugira ngo buri wese yemere ko ari urugingo rwa mugenzi we. Bizaduhesha gukomezanya, kandi ibyishimo by'umwe bizaba ibyishimo bya bose, n'umubabaro w'umwe uzaba ubaye umubabaro wa bose. None igihe cyo gutabara barwanye ikibarwanya, maze itorero rya Kristo ryubakwe nk'umubiri we, kugira ngo Yesu Kristo naza gushikira umugeni we azasange twiteguye kumusanganira. Mu izina rya Yesu, amena. Reka tubashimire bakundwa kubw'ikiganiro cyiza mwari mukurikiye, kandi Imana idufashe kugira ngo tubitoreze izina rya Kristo. Turabizeza yuko dukomeza gusengerana, kandi turabasaba kugira ngo mudufashe gusharinga ubutumwa bwiza hirya no hino, abantu barushaho kumenya ukuri kwa nyako, turebe ko twazaruka ku mujinya ugiye gutera. Ukomeze kugira ibihe byiza, ikiganiro nakagaruka. Azatujyana muri amazu meza yaduteguye, nitugerayo tuzahora turirimba, nzaba kumwe na Eliya, nzaba kumwe na Aburahamu.